Ibihe byiza mwe mukoje kurikira Voice of Time TV, reka mbasuze kandi mbifuriza ibihe byiza aho muri hose, kandi reka duhereze ikaze n'abakunzi bacu bari muri diaspora abumve ko tubahaye ikaze. Ikayonza haravuga umugabo washatse umugore bageze mu buri rero akamwima. Ni inkuru yageze ku mbuga nkoranyambaga maze irarikoroza aho yavugishije benshi batari bake gusa, kandi ku musozo w'iyi video turaza no kubabwira umusore wo muri Bugesera muri Muyange mu murenge wa Muyange, aho yafashe se amuhambiriza matera arangije mu na lisanse aramutwika arangije arakongo. Ikayonza rero niho tugiye guhera rero kuyu mukobwa rero wavugishije benshi ku mbuga nkoranyambaga, aho yatangiye rero anaterwa amabuye n'abatari bake, dore ko ari inkuru yatangiye gucaracara nyine amwijoro ryashize, aho rero umugore bageze mu rugo aramwima cyangwa se gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se gutera akabariro, dore ko bivugwa rero ko uyu mukobwa yari yizeye byinshi kuri uyu mugabo. Ashyitse rero mu rugo asanga ibyo bamwijeje cyangwa se byari yizeye ko ari umutunzi nta na kimwe kirimo, asanga nta na kimwe afite, asanga arakennye. Numugabo witwa N'Imana wo muri Kayonza yasezeranye n'umukunzi we rero Tumukundi Arisa tariki ya 13 Nzeri rimwe y'umwaka nyine muri ADPR Kabaronjo, ariko bageze mu rugo umugore aramwima ariko byakunzwe no kugarukwa n'abaturanyi b'uyu nguyu, yanze ko batera akabariro. Tumukunde ngo yahise asubira iwabo Rwamagana nyuma y'icyumweru n'iminsi 2, ndetse byavuzwe yuko uyu mugore yamwimye kubera ko yasanze umugabo atari umukire nk'uko yabibwiwe n'uwamurangiye. Umuranga niwe watumye rero bamenyana, dore ko yari yamubwiye ko atunze ibya mirenge. Muhawe n'Imana rero yatangaje ko agiye kwiyambaza ubutabera kugira ngo asubizwe ibyo yatanze byose birimo inkwano ndetse n'ibyateguwe mu bukwe byose n'ibyahagendeye. Uyu Arisa rero yakomeje guterwa amabuye rero n'abatari bake, haba abaturanyi, dore ko burya ngo yari afite n'umutinyisha. Umutinyisha ni kwa kundi nyine umugeni ajya mu rugo yarangiza akitwaza n'uzajya umufasha uturimo, kumufasha nyine uturimo twa hato na hato, dore ko rero n'uyu mukobwa yari amaze kuba ari muto cyane, ntago akuze, dore ko ari mu myaka 20, ariko yari yaramaze kubyara. N'uyu mugabo rero yari yaramaze kubyara, yari afite imyaka igera kuri 36, aho rero babonaga ko umugabo akuze kurenza umukobwa. Uko byatangiye rero, byatangiye ari umuranga ubamenyekanishije rero baramenyana, ariko umukobwa mu by'ukuri ntago yamukundaga. Mu magambo ye yavugaga wumva ataramukundaga kuko yabihatirijwe rero n'uwo muranga, abihatirizwa ndetse n'ababyeyi be, dore ko bamaje ati ese urabyemera kubana n'uyu mugabo, arangije apfa kwiyerurutsa nta yandi mananiza kuko arazi ko byibuze nubwo ashakanye n'umuntu ukuze ariko azasigara mu mitungo ye, kuko benshi bagiye bagaruka ko yarakurikiye imitungo. Arisa rero bakoze ubukwe, ariko we ashyitse rero mu rugo atangira rero kumwima cyangwa se bageze muri za gahunda z'abakuze, atangira rero kumubwira ati ntabwo bishoboka n'ubundi, ibyo wambwiye ntabyo ndi kubona. Ariko yaje kuvuga ati Arisa nyuma yaje kuvuga ati nyamara nubwo bavuga abaturanyi ngo ntabwo nigeze muhereza, namuhaye kabiri kose. We avuga ko yamuhaye kabiri, ariko nyuma aza kongera rero kubona ko hatangiye kuzanamo imirwano, arangije ahita ko amukuririza inzira kuga. Arisa rero avuga ko uyu mugabo yatangiye kumukubita ndetse anamutoteza cyane, arangije umuranga we nawe cyangwa se nako umutinyisha nawe wabagaho ngaho nyine atangira kubona ko bari kumukubitira umugeni, nawe arangije akajya mutabara, batangira gukubita umugabo imyoko. Byose rero ni byagarutsweho na ba nyiri bwite rero bavuga ati ntago bari kunkubitira umugeni wanjye mbireba, nawe yagiyeho arangije arakubita, ndetse ibintu byavuzwe ko yazanye rero uwo mutinyisha wazanye ibibazo, dore ko ngo yari asigaye anamukubita umwoko uwo mugabo wenyine. Ku murongo rero wa telefone yaje kuvugana n'umunyamakuru wacu, ubwo rero yamubazaga niba koko ibyo abaturage bavuga ko ari byo. Mu magambo ye rero yasobanuye avuga ati ibyo bavuga nibyo ntago bibeshye, kuri ubu ngubu nge naragiye nanatashye, dore ko kuri ubu ngubu ntari no mu rugo iwabo, yavuye iwabo nyine ntago ari hari, dore ko uko byagenze rero kugira ngo agende
we yazindutse mu gitondo rero kuko yabonaga umugabo we ashaka kumukubita, anabwira ati umutinyisha nagenda asubira iwabo, dore ko umutinyisha nawe nyine ari umwana muto nawe ubona bari mu kigero kimwe. Yambwiye ati umutinyisha rero agomba kugenda. Umugeni yaravuga ati ntabwo nagenda asize umutinyisha wanjye. Bahise ko batarutema ikirere rero amaguru bahita bayabangira ingata, bahita bagenda. Mu kugenda rero baje kwirukankaho n'abaturage, aho abaturage rero bakomeje kumubwira ati urajya he. Abaturage bamwirukankaho dore ko bari baramaze no kumenya amakuru y'uko hasije icyumweru rero ataramuha. Barangije rero bamwiruka baramubwira ati uri kujya he, ushaka kurya amafaranga ay'umusore wacu, mwakoze ubukwe buri kintu cyose muragikora, murangije muragiye. Bamwiritseho rero ariko kubw'amahirwe rero abasha kubasiga, ari ku magambo ye yavugaga ati rwose iyo bakimfata bari kumerera nabi, nahise ko nanjye ndokora amagara yanjye maze ndayahungisha, ariko wabonaga ko nta mpuwe nake bamfitiye ntazo rwose. Nanjye nahise ko nkuramo akanjye karinye ndiruka, navuze ati nshobora no guhungira mu rugo bakahansanga. Nahinduye amayira rero ubu ngubu aho ndi n'ahantu hari ibanga, hagizwe ibanga. Yavuze ko ari ibanga dore ko yanze kugira undi wese abitangariza uyu nyine Arisa rero we yakomeje avuga ati ngiye nyamara nta mipango nari mfite yo kuza kumurya amafaranga cyangwa se kuza kumukinisha, dore ko ibyo yanyijeje nasanze atari byo. Nanjye rero mu kugenda dore ko nagiye nta n'ikintu njyanye, ibintu byanjye byose nabishyizeyo, haba ibyo naguze mu mafaranga yambaye cyangwa se yadukoye, dore ko yakoye 500 nk'uko nyiri bwite bivuga. Ibintu byose yabashije kubisigayo ku mugabo nyine. Yavuze ko we nta kintu yatwaye kandi ko nta plan zindi yari afite zo kuvuga ngo bamwibe cyangwa se bamutekera imitwe nk'uko benshi bakunze kubigenza. Uyu Arisa rero mu magambo yasobanuye yavuze ati uyu musore yariraririye cyane arenza urugero, nubwo mu mugani bavuga ati agasore katirariye ntikarongora inkumi. We rero yarirariye cyane kuko ngo yagiye gutembereza musaza wa Arisa, amwereka amazu y'agacurama ndetse n'ibiraro by'akataraboneka byoroye inka, dore ko ibyo biraro bitabaho bari babitiriye nyine katari ibyiwe, kugira ngo aze kwegukana uyu Arisa nyine amukunda. Musaza wari yagezeyo yashyitseyo ababwira inkuru yose, dore ko yari yanafashe n'amafoto. Arababwira ati uratomboye aho guhuye n'umugabo Imana yari yagusezeranyije, ufite imitungo idasanzwe. Arisa nawe rero akibikubita mu gutwi ati turakora ubukwe. Nta gihe cyashize bamenyanye, bahise ko bakora ubukwe dore ko bose bari bamaze no kubyara. Uyu mugabo afite umwana ungana na Arisa, niko nyir'ubwite nyine abivuga, dore ko uyu mwana nyine w'uyu mugabo yavuganye n'uyu mugore nyine ari we Arisa. Aramubwira ati njye ninzaho sinzagusanga mu rugo, numvishe n'ibyo wakoreye data wanjye. Byose rero byakomeje kumutera ubwoba, ahitamo kwita ko ava aho ngaho vuba na bwangu, ahita agenda kugira ngo abashe kurokora amagara yiwe. Uyu Arisa rero yakomeje guterwa amabuye ku mbuga nkoranyambaga avuga ati bace inkoni bamukubite, ibyo ntago bibaho mu Rwagasabo, dore ko n'abaturanyi bavuga ati kuva twabaho n'ubwa mbere tubyumvishe rwose. N'ubwa mbere twumvishe umugore rwose cyangwa se umugabo n'umugore babasha gushyika mu buriri ariko ntibabashe gutera akabariro, dore ko uyu nyir'ubwite avuga ati bararanaga ariko ijoro ryose rigashira nta kintu kibaye. Nyir'ubwite avuga ati icyumweru cyose cyarashize. Abaturanyi nabo bakavuga ati ibi ngibi ni amahano, ntago bisanzwe, natwe byadutunguye. Byabatunguye cyane. Uyu mugabo rero amuhawe n'Imana yakomeje kuvuga ati ngiye ngomba kwitabaza ubutabera kuko ntago mbyumva ukuntu umugore aza mu buzima bwanjye aje kunyeganyeza umutima wanjye wahisemo kugira ngo awunyeganyeze bene aka kageni. Yavuze ati ngomba kwitabaza inzego z'umutekano ndetse na RIB kugira ngo bamfashe, kugira ngo babashe gukurikirana byinshi byanjye byahabombeye. Uyu Arisa rero mu magambo ye nawe yabajijwe icyo avuga kuri ibi byose, yibaza ati se bizashoboka ko mwongera gusubirana? Mu magambo yavuze ati ntago byashoboka, njye ntago nigeze mukunda kandi anyikubye kabiri mu myaka, ntago nshobora kubana n'umuntu nyikubye. Wenda ibyo byose nari kubyihanganira ariko ntabwo nari kwihanganira rero n'umugabo nkubita. Ariko nanone akavuga ati iyo ababyibuze yaranambwije ukuri akambwira ko afite iyo mitungo kandi nahari, wenda umuntu yapfa gushinyiriza. Ni amagambo rero Arisa ubwe yivugiye kuri telefone ubwo yavuganaga n'umunyamakuru wacu rero bwayamaga kugenda. Byakomeje rero gutera benshi impagarara bibaza amaherezo y'iki kibazo, dore ko ari ikibazo rwose
twavuga ko ari ikibazo abenshi bari kugereranya n'urwenya, ariko ni ikibazo kinababaje by the way. Ni ikibazo kibabaje, ni ikibazo rwose kibabaje cyagarutseho na benshi bakoresha izi mbuga zigiye zitandukanye. Natwe rero nka Voice of Time TV twavuze ati inkuru nk'iyi ntabwo twabura kuyibasangiza ndetse tuyibasobanuriraho byinshi. Nyuma rero ay'uwo mukobwa Alisa rero wamaze kwima umugabo we hano rero mu karere ka Bugesera, umusore w'imyaka igera kuri 27 wo mu kagari ka Kibirizi murenge wa Mayange yakurikiranweho rero kwica ise amutwitse, dore ko yabanje kumuzingira muri matera arangije amumenaho lisansi arangije aramutwika. Ni inkuru rero yababaje abatuye mwaka kagari nyine cyangwa se mw'uyu murenge, dore ko bose rero bababajwe n'iki gikorwa uyu musore yakoreye ise umubyara, dore ko ngo bari barimo bapfa amasambu, ariko nyamara mu baturanyi bavuga ati byose byari yarabigambiriye, kuko mu busanzwe nta nubwo ngo yafataga ngo ibiyobyabwenge bindi bihambaye, dore ko ngo uyu musaza we yari umusaza utuje cyane kandi udagirana n'ikibazo n'umwana we, ariko kubera imitungo rero yaje kumufata aramuzirika arangije amuhambira muri matera nkuko yari yabiteguye, rero asukaho lisansi arangije amutwika, ahita ko afunga n'icyumba abanza no kuguma mu nzu kugira ngo abanza ashye akongoke. Abari bahibereye rero bamaze kutubwira ko byose rero bahageze uwo nyakwigendera nyine ari hafi kunogoka, dore ko nabo umuriro wari waseberanye cyane ku buryo bari barimo babireba ariko bakabura ikintu bakora, kuko nawe yaraziritse akabura uko yinyagambura birangira ashize mu mwuka. Uyu rero wabikoze nawe yagiye hirya yicara ku ruhande, umutima nama rero ukamubwira ati iruka, ariko nyamara abaturage bari bamaze kwagera ari benshi cyane nta hantu yari kubacikira, nibwo yaje kugerageza rero ashaka gutoroka, abaturage bahita bamuhambiranya amaguru ndetse n'amaboko bamwicaza hasi, baramubwira ati icara hano akawe karashobotse, dore ko abandi baje bavuga ati bitewe n'umujinya n'ibyo babonaga ati reka natwe tumurohemo abyibuze nawe agende nk'uko ababaje uriya mubyeyi we nawe aba ariko tubigenza. Gusa nyamara nyine ibyemezo by'abaturage ntabwo byose nyine byari kwita bikorwa, nubwo benshi ariko barimo batekereza ndetse banabyifuza, ariko bahise ko bahamagara inzego zishinzwe umutekano kugira ngo abe arizo zikurikirana icyo kibazo, dore ko ari ikibazo kiremereye. Ni ikibazo kiremereye kumva umwana yatwitse se rwose akamwica agashinyaguro kameze gutyo. Bamwe bamwari aho bavuze ati ni agashinyaguro kuko yahiye arakongoka, dore ko natwe twashatse uburyo tuzimya kugira ngo basi tumurokore, ariko twamaze kuzimya umuriro umuntu yamaze kuma, inyama zose zashize yari amagufa gusa. Byari ibintu rero byababaje abari bari aho bavuga ati uyu musore akwiye igihano cy'urupfu, kuko sinumva ukuntu umuntu ufata icyemezo nk'iki ngiki yafungwa gusa ngo birangire cyangwa se ahanwe mu bundi buryo, kuko nawe bifuza ko yapfa mw'ubwo buryo. Inkuru zose rero azigiye ziri trend turagenda tuzibageza hano kuri Voice of Time TV. Icyo ngusaba rero no gukanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo byose byiza rero birano bye bikugeraho 5 kuri 5. Je mwabanye nyita DJ Wakanda Famous. Abashimiye.